Hello, nongeye kugushimira ho kurya Expire TV by'agaciro umunsi tujya kubagezaho imwe mbyire bizwi ngo akungu ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'utari wakora subscribe, please make sure you subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Umunsi ku mbuga nkoranyambaga tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye, inkuru, ibiganiro ndetse bikagufasha kwinjoyinga life. Ntiwibagirwe kandi subscribe. Umpamagareyo umugabo ufite amafaranga menshi then akorakora ku kibuno cy'umukobwa yabikome mu mukungu ati ibyo uri mukora ni ibiki n'ibiki ni sheri wanjye ho yawe wakana ufite amafaranga ufite amafaranga njyewe nawe ubwawe nakwatakira mushenza akira amafaranga ati bebi umukobwa nawe ati sheri twigendera ati wewe nta mafaranga ufite we yanayimbwa ubonye papa ufite amafaranga menshi gusa ukunda subscribe please uyu ni Expire TV kugeza ikiganiro nita cyaga ashele ubona ko kwahise bigendera umukungu asigare yatangaye abadafite amafaranga baragora rwose nyine nakundi bebe I love you wow indi nkuru agaragaye ni inkuru y'umugabo bita Petre Nzovu yafashwe yafatiwe mu nzu arimo asambana n'umugore w'umusare ubwo amufashe ariko byatangiye ubwo yatunguwe n'uwari umusheri we ubwo yatunguwe ubwo mu buryo butangaje ebona mwese twari umuntu ubu ngubu afite ni kwa Fraser gatiwe ufite amafaranga ufite byose uyu munsi rwose nakurikiyeho yeah gentlemen ni muri ndi the pain ukomeze kushishikana ku mbuga nkoranyambaga video ye cyane iricicikana ku The Pain aya makuru avuga afite n'umukuru witwa Isubeda avuga ati sheri y'umunsi ho yaba ari mu kirori harimo Akoti Meddy The Pain ndetse abandi bahanzi batangaje bakiri bato cyane gusa Imana ikubura kureka gusa uza kwenda subscribe online please make sure subscribe kugira ngo umenye byinshi amakuru tukugezaho bari bishimye cyane aya mwaka gifti iyi ni inkuru ivuga ati mu buzima ntabwo byose birashoboka mu gihe ufite ubuzima make sure subscribe please ikindi nkuru agaragaye mu nkuru iyo Knowless ubwira ari mu kirori yase yishimye cyane arimo yifata amafoto agatsinguye koko yasaze cyangwa kugira ngo yari yasinze thank you for watching. That's what I said.